yesi nk'uko rero mwakomeje kugenda mudukurikirana iyi ni hafutayimu tivi iyi ni hafutayimu akadomo rwa icyo rero ni ikinyamakuru n'ubundi ugomba kudukurikira kuri televiziyo ni hafutayimu tv hanyuma rero ukaba wanadukurikira online ni kuri halftime akadomo rwa online ushobora kudukurikira mu nkuru z'amafoto ndetse n'inyandiko zimeze neza ushobora no kuba wadukurikira kuri instagram ni halftime akadomo rwa ushobora kuba wadukurikira kuri twitter ni halftime rwa hose tuba duhari hanyuma reka tuzanya aha ngaha ni ukubabwira gahunda zihari mu mikino ya shampiyona y'umupira w'amaguru mu rwanda nta muterankunga ifite ubwo byo kuvuga ngo naza mu rwanda pirimeri byarangiranye n'umwaka ushize hanyuma rero kuri uyu wa gatanu ikipe ya apl irabikina nki kigalikuri sade ya kigalimikoseatangira saa 9 hanyuma rero bizabera kuri stade ya kigali nk'ibisanzwe kuko pl ndetse n'ikipe ya AS c kigalinuundi bazajya bakirira kuri stade ya kigali uh, ndetse ni ya Police detiyapolisio bazajya bakinira ni ikipe ya, ya Rayon ryospor ndetse na Kiyovu Sport hanyuma uh, ku wa uh, gatandatu ikipe ya Gasogi United izamuze mukicro cyambere murabizi ko uh, Gasogi ariyo yatwaye muri mu kiciro cya zaba ihura n'ikipe ya rayon sport byumvikana neza ko ari amakipe abiri afite ibikombe muri champion zitandukanye ape gasogiye atwaye igikombe muri champion kicuje kabiri sinze heroes hanyuma ikipe ya rayon sport yatwaye shampiyona bibiri na cumi n'umunani na cumi n'icyenda mu cyiciro cya mbere uvangwaho n'ubundi ikipe ya rayon sport igiye guhura n'indi kipe ifite igikombe nk'uko uje ubundi yahuye n'ikipe ya icy kigali bakina superi group hanyuma ikipe ya y'abugeserari zari kumwe na heroes kuri sitade ya bugesera nisake na n'ubundi etenseri iri kumwe na Kiyovu i Rubavu kuri sitade umuganda mu gihe ikipe ya mukuru ya victoire sport ifite igikombe cy'agaciro izaba iri kumwe na esipari ni hariya kuri sitade yahuye hanyuma imikino izakomeza ku cyumweru ikipe ya marine yakira gicumbi hanyuma ikipe ya esi muhanga yakira musanze

haftime akadomo rwa online half time akadomo rwa ni kuri instagaram wadfolowinga kugrango ukomeze update ndetse no kuri twitter ni half time akadomo rwa amakuru mikino nahagaruka